Nyakubahwa muyobozi w'akarere ka Bugesera. Nyakubahwa Perezida wa GRG. Nyakubahwa uhagarariye Ibuka. Bayobozi mutandukanye mu nzego za leta z'umutekano izabikorera n'abandi bayobozi mu byo bahero byanyu mwaje kudushyigikira kuri uyu mugoroba bana bacu mugize umuryango wa ARG na JRG namwe mwese mwaje kwifatanya natwe kuri uyu mugoroba mu gikorwa cyo kwibuka imiryango yazimye mwaturutse mu karere ka Bugesera mu duce dutandukanye ndetse n'ahandi ndabashuhuje mwese kandi nongeye kubakomeza cyane cyane abacitse ku icumu turi kumwe hano ndetse n'abari ahandi hatandukanye mu gihugu nongeye kandi gukomeza by'umwihariko Madamu Chantal Komera Humura turi kumwe uyu munsi twongeye guhura ku nshuro ya 15 kugira ngo twibuke abatutsi bari bagize imiryango yatsembwe bazira uko bavutse imiryango yabo ikazima mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ndashimira cyane umuryango wa JRG wateguye iki gikorwa ndetse n'izindi nzego bafatanyije bateguye igikorwa ndetse kugira ngo kibe igikorwa ngarukamwaka ndashimira mwese mwaje ngo dufatanye kwibuka imiryango yazimye kuri uyu mugoroba umusanzu wacu twese ni ingenzi uyu mugoroba nk'uko twese tubizi turibuka imiryango irenga 15 yazimye no kuvuga umugore umugabo n'abana bose bishwe ntagire n'umusigara ntagire n'umurokoka wo kubara inkuru uyu mubyukuri ni umubare ugoye kwiyumvisha mu gahugu gato kacu nk'u Rwanda aho abantu bari baturanye urugo kurundi basangiye umuco basangiye ururimi bashingirana basangiye byose ibi bwabyo bigaragaza ubukana n'igihe byafashe mu gucengeza amacakubiri mu muryango nyarwanda kugeza ubwo umunyarwanda yishe umuturanyi we bari baturanye babanye ku buryo narimvuze narimaze kuvuga haruguru akamwica kandi akamwicana nabe bose agamije kuzimya izina rye amuzize uko yavutse ikibabaje kandi kurushaho muri ibi byose nuko ubuyobozi bwari bushinzwe kurengera iriya miryango ari bwo bwateguye jenoside bukayicengeza mu baturanyi bukanoza uwo mugambi mubishaho gusenya wa muryango koko iyo uza kwimenya nanjye ukamenya uba waranyishe nkuko byavuzwe na Felicien Ndayishimiye umwe mu babyeyi barokotse jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 gufata umwanya wo kwibuka imiryango yazimye ni igihango n'uguha abari bagize imiryango agaciro bambuwe n'ababishe bibwira ko bazimye ndetse n'imiryango yazimye n'ukubasubiza ijwi mu buzima bwacu duharanira ko amazina yabo atazibagirana tukibuka ibikorwa byiza byabarangaga aha Gerardine yabidusubiremo neza yafashe umwanya uhagije wo kudusobanurira indangagaciro zabarangaga kandi tukabikora tugira tuti ntimuzazima kuko turiho iyi miryango yazimye burundu twibuka uyu munsi n'imbaraga n'imbaraga n'amaboko igihugu cyacu cyatakaje akaba rero ari umukoro ukomeye w'igihugu cyacu wo gukomeza kubaka umuryango ushoboye kandi utekanye no guhangana n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi
nkaba rero mfasha umwanya ngo nshimire ubuyobozi bwiza ariko ndavuga ubuyobozi bwiza ngendera ku nyito nziza panelist Alphonse yatubwiye ati numva kuvuga ubuyobozi bwiza bidahagije ubuyobozi bushikamye n'ubuyobozi budutera imbaduka ubuyobozi rero ndabushimira cyane kuko bwashyizeho gahunda zitandukanye zo kubaka umuryango no gusubiza agaciro umunyarwanda ubu bikaba biteye ishema kwitwa umunyarwanda kandi urugendo rwo kwiyubaka ruracyakomeje by'umwihariko rero kuri uyu mugoroba mu buryo bwihariye bwo kwibuka iyi miryango yazimye mu mazina yabo tutuyasubiramo ndifuza kwibuka umuryango wa Gasasira Leonard n'umugore we Nyiramuhanda Perpetue n'abana babo barindwi uyu muryango wari utuye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Gacurabwenge abana babo barindwi nibuka ni Feresi ni Salome ni Ndangiza ni Bamurange ni Cyaruhuga ni Consolata ndetse na Nzovu aba bana abakuru aribo Salome na Feresi bari barashatse Bamurange yari inkumi abana basigaye bari batoya uyu muryango wiciwe ku kigembe ndazirikana ubuzima bwabo bambuye ndazirikana inzozi bari bafite ndazirikana urukundo ndazirikana urugwiro byabarangaga ndazirikana kandi ko ubuzima bambuwe ari imbaraga zikomeye igihugu cyatakaje ntago bazazima kuko turiho ndashimira kandi JRG mwakomeje gushyira imbaraga hamwe mufatanya n'abandi banyarwanda kubaka u Rwanda rushya no gukomeza kubaka umwe bw'abanyarwanda ibi bikagaragarira mu bikorwa bitandukanye mukora harimo no kwegeranya amakuru ku miryango yazimye n'igikorwa gikomeye cy'indashyikirwa mu kugaragaza amateka kuri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ibi kandi ntidushidikanya ko byabasabye kurenga ibikomere mwasigiwe na Jenoside yakorewe Abatutsi mukagera ku ntambwe y'ubudaheranwa no kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Ibi rero hari isomo byasigira urubyiruko. Rubyiruko ndabasaba kwigira kuri iyi ntambwe. Mushishikarira kumenya amateka yacu no kuyabungabunga ariko muyarinda abahakanyi bafite inyungu zabo bwite mu kugoreka amateka yacu. Ababyeyi natwe kandi abayobozi n'abandi bakuru bari hano uyu ni umwanya mwiza wo gukomeza gutekereza ku musanzu n'indangagaciro dutanga mu kubaka umuryango no guhangana n'ibikomere bya Jenoside guhangana n'ibikomere by'amateka dukomeza kuba isoko idakama y'umuco udakuka urandura ikibi cyose ukagisimbuza neza isoko abato bazahora bavomamo ibyiza ndasoza nshimira ingabo za FPR Inkotanyi ziyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame zabohoye igihugu zihagarika Jenoside zidusubiza ubuzima ziharanira kubaka u Rwanda buri munyarwanda wese yibonamo zubaka igihugu giha agaciro buri wese nta vangura iryo ari ryo ryose kandi n'ubu zidukinginga mu bitugu igihugu kirajwe ishinga no kongera kubaka umuryango nyarwanda wasenyutse kubera amateka mabi yagejeje igihugu kuri Jenoside yakorewe Abatutsi kuko umuryango ni wo shingiro rya byose iyo wasenyutse igihugu kiba cyasenyutse ndasoza
nongera kubakomeza kubihanganisha. Ntabwo ndi bushobore kugumana namwe kugeza izuba rirashe nkuko umuyobozi wa JRG yabivuze, kuko hari ikindi gikorwa cyo kwibuka abagore n'abana mu Ruhango ejo mu gitondo. Ndi bwitabire tuzibuka abagore n'abana 170 biciwe ku musozi wa Duan. Ngira ngo ibi nabyo nibyo kongera kutwereka ubukana n'uburemere Jenoside yakorewe Abatutsi yakoranywe, kuko hariho gushaka kuzimya ubuzima haherewe kuri wa wundi w'isoko y'ubwo buzima ari we mugore, umugore ubyara akonsa akarera ndetse n'impinja n'abana ari bo buzima bw'ejo hazaza. Kandi ari Madame Chantal ndetse na mama wacu Maria Yohana babigarutse ku bikorwa by'urukoza soni byakorewe ababyeyi bacu. Nk'abantu soza rero mbakomeza, twibuke twiyubaka, kandi imiryango yazimye ntizazima kuko turiho.